Bébé, tugiye kugera mu rugo, sibyo? Sibyo? Humura. Bite mada? Ni birebire cyane, turabisubiramo. Ni birebire, turabisubiramo. Ni birebire, ni birebire. Izere mwana. Ni birebire, umva nkubwire. Rwose reka nkwereke. Umva nkubwire. Mama we yaranyishe, yaramereye nabi. Umva nkubwire, ansanze mu biro anjugunyira umwana. Ngo none umushyire he? Banza wumve rero mada, ntabwo nshaka ko tuvuga byinshi, sibyo? Nshaka kukubwiza ukuri. Uyu mwana namubyariye Karongi. Karongi? Mbere ko tubana namubyaranye na nyina we n'uwe Karongi. Banza wumve gatoya. Ibiki? Banza wumve. Uyu ni umwana wanjye. Ni umwana wawe. Tumurere. Hanyuma uwo nwite njakabo wande. Uwo twite nawe ni uwanjye. Hanyuma ibyo byose uzabikira ku mutwe bikunde. Banza ugenze ibintu gahoro. Umwana ni umugisha. Ntago nakwibuka. Umwana ni umugisha. Umwana ndamurebye. Twite si byari ikibazo. Buretse gato ngo nze nkubwire. Nakubwiye ko nkeneye kubanza kwikorera, uri muraza unuraho abana, ibyo ntago byaba. Madagereka ngo aho ujya umva ngo banze nkubwire, aho kugira ngo ngende kuguteka imitwe. Kumvikana uyu mwana asohotse hano. Aho kujya ntabwo yagenda. None biragenda bikora ijya uri kugenda rero. Ndagufata neza. Kuko n'uyu nguyu kugira ngo nkubwire, banza wumve. Kumusama se kubyara ni ikibazo mada. Kurya umwana namwirukana kwe. Abo bana bose uzundunda ntabwo byavamo. Boreka nkubwize ukuri rero, ngiye najya kukubeshya ngo nce kure. Mbwira. Banza wumve, ngiye reka sinshaka kwigwa njya kure. Uyu mwana mubyariye Karongi na nyina. Hanyuma nyuma yaho igisagara aho bita Ikansi. Mfite undi mwana. Si birarangira. Iyo ukoresha agashashi byari kugutwara iki? Makote se cyara kiba. Ushaka kuzabanjugunyana dore ko abagore barushye nka banza nukuba witeguye rero nawe ubundi ntago ari ibintu. Ubona wakazana murera. Nawe bishaka kuzaba chérie, sibyo? Ibi ntago byavamo. Ndakugurira biscuit. Ntago byavamo. Ugire kurenda. Umva nkubwire ikindi, umva ikindi kintu utazi. Umva ikindi kintu. Umva ikindi kintu utazi rero. Uri muranzanira abana. Si uyu wenyine. Hari n'uwa gatatu. Oya garukiriza. Mada, icyo cyaha ndacyemeye, sibyo? Icyo cyaha reka nyemere. Hanyuma abo bantu bashyira he? Banza wumve. Uyu mwana niwe wa kabiri mfite. Ibyo reka tubireke, ni story zirezire nibyo nshaka kuvuga. Ngaho isanzure, sibyo chérie? Yisanzure musoro w'umujyana. Ese yajya he? Arajyayo. Uyu ni umwana wanjye, ntabwo nabana. Umwana wabyo ntabwo byavamo. Nese mada urabona umwana yazaba he? Uwo mfite nawe ni umwana, gumana umwana wawe ntabwo. Yizere mwana. Ngo wahehe nzarera ubwo iryo riranarema mujari. Iryo rero niryo bangana njye nawe ngufite aho kugira ubu nyina nsanze mu biro aransarana. Nanjye ko ngiye kuba kujugunyana ikibazo. Ako mujye mwitonda. Nese ni ikibazo. Wowe ni wowe tuzasezerana. Kwikorera amafaranga. Wowe ni wowe tuzasezerana nta kindi kibazo. Ubwo se ubanjugunye byagenda bite? Kabagabo b'iki gihe mbazi. Wowe tuzabyara nka batatu. Nawe ukiri usongwa cyane babarira babarambanze nikorera amafaranga. Ngwino sha. Ibyo byo kunzana abana yabagumanye. Dore ni mukanya. Ubundi si ubyara abacyabyaye kugutwara iki? Ubu se nagushaka. Ntabwo wakakira aka kamarayika. Aka kamarayika ngo ntabwo ushaka guhita ubyara kumva ufite abandi bana mu gasozi barenga ibihumbi. Nuko rero byagenze ntabwo nakegwa. Imikino yawe uyigumanire abantu bashyire ba mama wabo. Akira umwana, mwakire neza tumusangire. Ntabwo narera nta kintu azatuburana. Nkeneye gukora amafaranga nkabanza nkagira ibyo nikorera. Wambwiye ko ugaruka nimugoroba uvuye mu kazi, none nguje saa 3 zitaranagera nguzanya abana. Rwose rero singiye kukubeshya, dore uyu ni umwana wa kabiri mfite wo hanze. Undi wa gatatu afite umwana. Nta mukoro wo kugira ngo wemere mwigumanire. None se urabona umwana azabaho gute? Uzamushyira mama we. Nyina aramunjugunye ahita avuga ngo arafashe. None ngende njye uzishimira. Ubu yasubiye Karongi. Ubwo agiye kubinkumase neza ngo ngende ndimo ndarira. Tuza reka turere umwana wawe. Ntabwo ibyo byavamo. Ubu urimo urashatse uteye inda, urongeye uteye inda, abo bana bose ngo mbarere. Akira umwana wawe umusubize ku kazi aho uvuye umushyire. Gasanga papa ngwino ndebe. Genda usange papa wawe. Genda. Ngwino ngwe bombo. Kumba nayankunze se. Sibyo nkubwira. Umwana ugomba kumwakira. Ibyo by'urukundo ntabwo byavamo. Nabigumana. Uragiye rero ngo umukuye kuri mama we nguje kumurera. Uje kumbeshya yuko ngo umwana ari uwawe. Umva nkubwize ukuri. Yari prank kwakugira ngo mbese. Ntabwo nabyemera. Kwakugira ngo numve uko uri bwitware. Uzajya uzana prank mu buryo. Kwakugira ngo ndebe uburyo uri bwitware. Humura uwawe niwe negereje. Aka ni ak'umuturanyi. Shushu. Unarigiye kugusiga nkagusiga. Usange mama. Yari prank kwakugira ngo ndebe uko witwara. Ariko izo prank za buri munsi kwakugira ngo ndebe ukuntu uri bwitware. Ndebe n'umutima we kumva mbibonye. Ngo hari uwa Gisenyi, ngo hari uwa Kibuye, icyo byavuye. Ibi Karongi ni wo muri Gisagara. Imana ishimwe ubwo abatari. Ntabwo ari byo rwose. Kuzabarera n'iki? Sasa reka ajye mu kazi turasubira. Nta kibazo genda.